Atoya. Se como ele dá ali, ó, nesse sentido. Eu rindo, ó. Oi, tu vai lá, acho que tem um carro, cara. E vamos ver se tinha muito peixe na verdade. Uma matinha, né, fala. Graças a cozinha, minha cara. Cozinha não cozinha. Bakunzi ba Kigali 500 TV ngira ngo nk'uko mubibona no buryo cyangwa se imodoka iri gushya mu buryo bukabije cyane ni imodoka iri mu bwoko bwa benzi ngira ngo murabibona iri guhira hano mu mugi neza ni mu mugi rwagati hagati y'izindi modoka ndetse banyiri imodoka abandi babuze kugira ngo imodoka zibashe gukurwaho ngira ngo murabibona neza ko imodoka yahiye ubwoko mpande zose nk'uko muzibona neza rero ikaba iri gushya yagurumanye ndetse kugeza ubu ngubu turi kumwe cyangwa se ndi gukora iki kiganiro nkaba nanzego za polisi zirahagera kugira ngo zibashe kubafasha ngira ngo murabibona rero abantu babuze icyo bakora ni hirya no hino abantu bose bashungereye nta kintu na kimwe babasha gukora bitewe n'uburyo ki imodoka iri gushyamo ndaje rero mpegere hanyuma nze gukurikirana mbamenyere ni impamvu yateye iyi nkongi tugiye kureba twese hamwe hanyuma ndaza gukomeza kubabwira ntimuze gucikwa na kamera za Kigali 500 TV. Irango nko mubibona rero inzego za police nabwo zirahageze zigiye gutabara mu buryo bwihuse cyane nkuko nakomeje kubibabwira nibwo police nayo ikihagera hanyuma reka turebe bagiye gukora iki cyangwa se bigiye kugenda bite muri aka kanya. Ngira ngo rero nkuko mubibona abaturage bakoze ibishoboka byose kizimyamwoto zo mu modoka yose bazizanye kabisa baragukora ibishoboka ntako badagize ariko sinzi niba iri bubashe kuzima cyangwa se hari icyo biri buze gutanga kuko umuriro wamaze kuba mwinshi cyane nkuko mubibona ariko kizimyamwoto z'imodoka zose ziri hano muri uyu mugi ndetse nkuko mubibona bagerageje kuzikoresha ndetse reka turebe niba hari icyo biri buze gutanga nkuko mubibona rero ndabona inzego za polisi nazo zirahegereye nubwo bigoranye kugira ngo ihite ibone inzira ariko bari gukora ibishoboka kugira ngo nabo babashe kuza kuzimya nkuko mubibona nakomeje mbibabwira rero inzego za polisi nazo zirahageze nibwo zitangiye kuzimya ibyari bisigaye gusa abaturage nabo muri rusange bari bakomeje gukora ibishoboka Thank you.
azanye imodoka araparika yego arangije guparika arafungura avamo arangije kuvamo arayifunga yego agisohoka avuye hano ni nka metero imwe yonyine akiva impande y'imodoka akiva impande y'imodoka imodoka tugiye kumva twumvira turitse arahindukira ararira tugiye kubona tubona umwotsi urazamuka tuje twirukanka twisatira tubona imodoka irimo gusa urakoze cyane ngira ngo rero uyu murabyumva ko ari umuntu wari uhari bitangira kuba hanyuma reka turebe na nyir'imodoka twumve icyo atubwira ese yarabiziho cyangwa se nawe abonye bimera gutya reka nkomeze mbakurikiranire ndaza gukomeza kubabwira uko bimeze mbibabwiye rero nari ngeze kuri wari utwaye imodoka nawe tugiye gutangira tuganira nawe atubwira ese byagenze bite pole sana mbere y'ibindi byose byagenze bite wowe wari uhari byari bimeze bite ese imodoka yabituritse aribwo ugisohokamo cyangwa yafashwe ukirimo ubwo wari ugisohoka mu modoka ihangane cyane hanyuma mu buryo wagendagamo nta kintu wumvagamo cyangwa byaje ugisohoka mu modoka sawa urakoze cyane nk'uko mubibona rero ubwo bamaze kwizimya polisi yahageze imaze kwizimya ngira ngo murabona neza ko imodoka yari yegereye ku mpande yayo nayo yari hafi gufatwa ndetse tukaba twashimira inzego za polisi zibashije kuhagera kuko iyo zitaza kuhagera muri aka kanya izi modoka nk'uko muzibona nazo ziri impande yazo zari kuza kugira ikibazo reka rero turebe nyir'imodoka turebe atubwire byari bimeze bitese cyangwa se byatangiye gute ntimuze gukurikira gucikwa na kamera za Kigali 500 TV Ako byavaho